Ushobora rero kuba utekereza ko ari wowe mwicanyi wa mbere, ariko ukaba uri kwibeshya, kuko reka nkubwire, hari isake, inyuma y'isake haba dendo, nyuma ya dendo hakaba inkuba. Kandi iyo Njye nawe inkuba ni njyewe. tuzareba. Windarika aho. Inkuba ni Twese nyine inkuba ni wowe. Udatuma duserera. Uri guseka kubera ko wandiriye ayanjye, sibyo? Ariko njye Ubundi ndababaye. Mba naragiranye deal n'abantu b'ubufu nk'uku koko, ariko nzakwice njye kukwireka. Wanyishe none hasi. Shagabanya Ubu umujinya. bigiye kumenyekana ko njye nabyaranye nawe, tazi rubanda twarabyaranye. So abana banjye bazabifata gutya? Ambo, nkubwire. Ko ushaka ko twishyira ahagaragara, kandi njye ni ibintu narabihishe imyaka n'imyaka. Ubu abana banjye barabifata gute? Abavandimwe banjye bazabifata gute kubyarana n'igisazi nkawe? Siko wamfashe ku ngufu, Oh. nkashaka no kwiyahura, ntiwongere no kunkoraho. Kamubwire rero. None unshimutiye umwana, ushaka miliyoni zingahe ngo nziguhe? Ushaka angahe? Reka tubiganire. Wanjyaniye umwana, ubundi ugamije iki? Ibi bintu reka tubyoroshye, tubiganireho. Banza umbwire neza ko uza hano ukarizare. Ariko se sibyo nkubwira ngo Nibyo nshaka ko tuganireho? tworoshye. Hmm? Aho ho ndabyemera. Aho reka tubiganireho. Mbere Kalisa, hose se ubundi utari wanansaza, jya ubona nisize telefone hasi ngo tunigane, nta mikino, ntacyo ntakora ku mwana wanjye. Ariko se ubundi reka nkubuze, banza uzane agatebe wicare. Kazane nicare. Ubundi se mbere hose iyo utigira ishyano, Ubundi se wogira ngo ubu- njye nari gusakuza? Aha hanze. Ndebera ra. Imana, agahinda ntikica akagira mubi koko. Amakuru si Neza. Umeze ute se? Fresh. Amakuru yawe? Ni meza. Sha, narwaye umugongo umereye nabi. Kuva ryari se? Maze iminsi nkurwaye, nagiye kwa muganga ndivuza, bambwira ko urutirigongo rwacitse, ariko nyine ndaho ngaho bampa imiti igenda imfasha gahoro gahoro. Ubwo se si imirimo yo mu rugo? Sha, imirimo yo ntiyabura. Na n'ubu nturabona agakozi? Ntawe ndabona, abakobwa b'iki gihe ni amasereri. Ariko igihe uhura n'akana Umukobwa ni ibibazo. kitonda, igihe uhura n'akana ko mu cyaro gafite imico myiza. Wakandangiye? Cyo nzakurangira. Kutampamagaye se ngo nze ngusure, ko wari ubizi ko urwaye? Umva madadi, wajya unkuraho ibyo bintu ese ngo uhamagare nakubonye, usibye gutegana nawe imitego mu nzira, tugenda dukubitana dukubitana. Wa muntu, nanjye usigaye ufite akazi, ahubwo izo story ntabwo naziguhaye. Akazi? Kasha, mbabarira, ako kazi se wagakuye hehe? Nsigaye nicururiza nanjye. Ucuruza iki se? Mperuka kera nta gaparasitike ngira iwanjye nkayicara rero tuganira. Nawe rero wabonye ibyo wagize, ufite iterambere. None se ugira ngo aka ngaka kigondera abangahe? Nibyo. Hanyuma rero Kariza, kumperuka kera wigeze kuyumbaza ibintu by'indezo, wabonaga ubushobozi ko ntabwo nawe warabibonaga, hari aho naguhishaga. Se ubundi wibye mbere ya byose kugira ngo uze gutura aha ngaha ra? Oya. Wishe? Imana ihindura amateka, ariko ibyo si byo turiho. Imana, wamenye Imana. Ibyo si byo turiho. Nta makuru Ikigamijwe- y'umwana wanjye pe. Ntabwo wari uherutse kumpamagara umbaza indezo, umbaza ngo nkwi ngo nkwi. Ubundi se nigeze nkuhamagara? Reka Nari guhamagara se wowe ubwawe urayifite, cyangwa wowe? Ubundi reka nkubaze, tuvugishe ukuri. Wowe nkuhamagara nkubaza indezo? Umva ukuntu uvuga. Reba ubushagaga uba ufite, ubundi ubona ariko kugira umugore nkazagushobora. Njye se nakubera umugore wa murara we wa Oya, uriwe. kibobo we? Uriwe sinakubyaje se? Heza ubu mwana. Kandi urongera uransembura. Uretse, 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 uretse. Urashaka kongera kunsembura unyibutsa ibintu wankoreye wagakorwa mu nda we? Ororororo, uzanyica. Ngo nzakubere umukiriya. Akabari. Kandi sha, kera ntabwo najyaga nywa inzoga, ariko nsigaye nywa agasiminofu konyine, kandi ntabwo gahenda. Nzazungurire. Uzaze mugure, njyewe ninywera cya mubimba. Ndumva we cya mubimba cyaragutokanye se ko kimazeho igihe? Nta n'indi nzoga nanywa ngo mbishobore. Ndahira. Ni ukuri. Kandi mba numva ashaka kuzajya iwacu mu Mutara nkakuzanira akanyanga. Kereka Byatuma ibyo binuri byawe. Kereka nyihaye ku mugabo, ariko njyewe ntabwo nashobora. Yego. None se umva nkubaze amakuru. Mama Kariza uramuheruka? Mama Kariza n'intonganya ziwe, mperukayo mbona afashe nabi ka gakobwa ke. Oya sha. Ni ukuri. Mama Kariza n'ukuntu turi inshuti. None se kuba muri inshuti inyuma, no mu mutima niko muri inshuti? Ndahira. Ni ukuri pe, ngewe ukuntu mubona wapi, kereka wenda kuko muri inshuti wowe hari amabanga menshi yaguhaye. Uzi ko ntunguye? None se reka nkubwire, ejo bundi nagiyeyo ngiye kumusura, turicara turaganira. Tumaze kuganira none ndamubaza nti: "Se Kariza bimeze gute?" Nkabona hari ikintu ashaka kumbwira, ariko nanone nkabona ntabwo ashaka kubimbwira. Aho bimeze bite? Ega impamvu mama Kariza ntabwo bamurenganya. Njye uruhande rumwe ndamwumva, none urundi nkumva natamushyigikira. Kubera habaye iki se? Byagenze bite? Njye nicyo nshaka Wari kumenya. uzi ko impamvu yanga Kariza ari ukubera ngo yamubyaye yafashwe ku ngufu? Rakasha. Ni ukuri kw'Imana. Uzi ko mama Kariza atari inshuti yanjye? Ayo mama nawe yakubwiye. Narenze. Maze twese turabizi n'abaturanyi nyine ngo yafashwe ku ngufu babyara. Umugabo umufashe ku ngufu uramuzi se? Ntabwo Njyewe tumuzi. ku impamvu nkubajije gutyo, wenda ntabwo icyo kintu nari nyizi, urakoze no kukimbwira, ariko ntabwo nzabimugaragariza ko mbizi. Funo muheto, mbwira aho umwana wanjye ari, nicyo kinzanye aha, ntabwo nje kuganira nawe. Ariko wa mugore Ndaganira nawe. Njyewe nta mishyirano dufitanye, umwana wawe ntabwo. Tabona waraje gutura ahangaha ukagira ngo hari ikintu wowe Ariko wandusha. umwana wawe ntabwo. Undusha iki? Ahubwo ndimo uwo mwana yabuze ate, yagiye ate? Ibyo nibyo ngira ngo tuganire, hanyuma turebe ukuntu byibuze dushaka igisubizo cy'icyo kibazo. Uwo mwana njyewe namaze kukubwira ko ntawe uri hano, kandi sinkubeshya pe, ntawe uhari. Ahubwo yabuze ate, yagiye ate, hashize igihe kingana iki? Hanyuma nimba ari n'ubuyobozi tubwitabaze. Ntabwo uzi ahantu Kariza ari. Ni ukuri kose kandi niko kuri, njyewe ntabwo nzahanukariza. Uri kuvugisha ukuri, ntabwo uzi ahantu Uko niko Kariza ari? kuri, ko niko kuri, usibye ko None waje ukaba umbwiye ngo warakaye. Nimwicare tubiganireho gute kandi Tubiganireho. nari nzi ko ugiye kumbwira uburyo ki wamujyanyemo? Icyo ngira ngo tuganire ni ukugira ngo turebe umwana yagiye ate, yabuze. Ariko Hanyuma niturangiza turebe ukuntu tubigenza. Ntabwo uzi ahantu Kariza ari. Mbivugisha uruhe rurimi utari kumva? Ubu umwana wanjye yaba ari he? Ndashaka kuzamwinja nkamenya umugabo wamufashe ku ngufu, noneho nkamufasha kumujyana mu butabera. Aho waba umukore, ahubwo ikibazo ntabwo aba ashaka kubwiza abana b'ukuri, nibura nabo ngo bamenye igituma abanga. Aragenda abanga, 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 ntanababwiza impamvu abanga. Ahubwo njye ikintu nabonye, ntabwo abana be bose abanga, yanga Kariza wenyine. Nyine aramwanga kuko yamufashe, yamubyaye Ariko wa yafashwe ku ngufu. Wa muhungu we mukuru na ka gakobwa, niba ariko gakuru kuri Kariza, ntabwo mbizi, mbona babakunda ukuntu abafatana neza. Ariko Kariza hari igihe nagiyeyo nsanga nkubitana na Kariza agiye kujya ku ishuri, Kariza arimo kurira, yababaye, afite agahinda. Ndamuhagarika: "Se kari wabaye iki?" Aranyihorera. Ndamufata: "Kariza, kuri inshuti yanjye, wambabara ukambwira ikibazo ufite nkagufasha." Kariza aramwanga ngo mama bimenye ko tuvugana ngo nawe yakwanga. Ndanigendera, ndamubwira nti ngaho amasomo meza, muha na 500 ngo yinywere icyayi. Tekereza n'ukuntu ari abakire kugira ubwo ujya kubafasha. Erega reka nkubwire, hari ugukira. Gukira ni kimwe n'ubumuntu ni ikindi. Ushobora gukira ariko nta bumuntu ufite, birashoboka. Oya, ngiye muri duke twanjye ndanasangira n'abana banjye n'umugabo ndetse n'abaturanyi. Nta mpamvu yo kuzana inzira none se. Nakumvishije ufite agafaranga. Oya, ntabwo kabura, ahubwo. Nimugoroba uba uze kuntakazamo. Kugira ngo ntibiteje ikibazo, ngewe urumva ntatangiye guhangayika. Erega buriya nubwo ntamureze, ntabwo nabura Ase uri kugira kumbwiza igishyika ukuri nk'umubyeyi. cyangwa uri Ni ukuri. kumbeshya? Nuto hano nta mwana uhari, urumva na kari mu nda ntawe uhari, usibye ko we yagiye. Sinzi ahantu numvishe agenda, numvishe bambwira ngo agiye. Ahubwo uwo mwana yabuze, Yabuze ate? Uri kugira ngo nyumve. Kabisa, none tubikore. Uri kugira ngo nyumve. Njye ntabwo ngira ngo nkumvemo Ariko iki? Niba ari n'amafaranga ushaka, ni ukuri kw'Imana, nushaka umbwiye na miliyoni 5 ndaziguha. Mbo wa mugore, ntukine n'amarangamutima y'umuntu. Cyo nanze ni ukuntera urutoki nk'aho undushije muwe nk'umwana Ariko wanjye nonkeje. No, wawe gute? Nkaba namubuze. Wawe gute? Njye si uwawe. Urumva? Wawe gute? Wawe gute? Ntureba? Ndareba iki? Ndimo ndakureba. Ngiye gukora iperereza, nisanga kubura k'umwana wanjye ubifitemo uruhare, ibi bisatsi ndaza mbipfura, noneho urumirwa. Ntabwo Ibyo wirirwa wivugisha, urayoberwa uwo ndi. Wa wundi wasinze byeri shahu. Nta gicucu. Nagukosora ukarenga amarembo nkumenye. Uretse uraje unsobanukirwe Ewe. neza. We urasetse igicoco gusa cy'umugore. Nanakakugurira kuko n'ubundi wambwiye ko unywa ka Smirnoff, ntabwo kananira. Ahubwo ikindi, kubera ko muri inshuti kandi ukaba uri na mutwara sibo, nta kuntu wamwinja ukamubaza impamvu uwo muntu wamuteye inda, hanyuma ukamujyana mu butabera waba umukoreye, noneho ugahita unamubwira akabwiza abana b'ukuri. Njyewe ikintu ndi buze gukora urakizi se? Ndaza kugerageza uko nshoboye nimugoroba, urumva? Noneho nze kujya kwa mama Kariza. Nimara kugera kwa mama Kariza, ndamuganiriza, mutege amatwi, mwinginge, mwigishe, numve ukuntu yambwiza ukuri, numve n'impamvu ituma amisha. Nambwiza ukuri, hari umuhungu w'inshuti yanjye w'umupolisi, ndaza kumwegera nawe muganirize. Nimara kumuganiriza, turafata uwo mugabo wafashe mama Kariza ku ngufu, tumujyane mu butabera. Aho babukoze pe, buribura n'abana babona umutekano. Sha, reka rero nkubwire, nari ndimo ngenda njya guhaha. Ako kantu se uzaza kukanywa ryari? Ego, amavuta y'umugabo namuraye ku mubiri. Sawa nyine, ubwo ntari biza kuza. Sawa chéri wanjye, ariko Sawa. warabumbaraye. Uri kubibona nawe. Mwabibuno. Tugize amahirwe turahura. Bimeze bite? Ibiki? Ndimo ndagusuhuza, amakuru? Kubona neza. Wari ugize ngo ni ibiki se nkubajije? Uko umbwiye ngo ngize amahirwe turahuye, nawe nzi ko hari ibyo mfitiye nyine ugiye kumbwira. Ahubwo udaciye ku ruhande, mpa amafaranga yanjye. Urayafite se wayagendanye? Ko igihe nakubwiye ko Kabisa, mubara nta w'insekera, nkoko nta gihe igira uka, mfite cyo ntabwo wabyumvise. Nta gihe cyo mfite cyo gusekana nawe. Ushingiye ku ki? Nshingiye kuki? Uko ngiye meze neza. Mpa amafaranga yanjye. Winsekera, bro. Amafaranga yawe? Winsekera, mpa amafaranga yanjye. Wayagendanye cyangwa ntiwayagendanye? Igihe buriya igihe ubona hari inkoko yaruka koko? Ushatse kuvuga iki? Bwa rimwe wigeze ubona inkoko iri ahantu iri kuruka? Ushatse kuvuga iki? Ngewe ikintu cyagiye nyine, ubwo kiba cyagiye. Siko nakwemera nkagutangaho n'andi aruta ariya. Inshuro ebyiri se? Noneho ikintu kiba gisekeje, abantu Iraruka se ntiruka? Abantu baranyoherereje bariya ni njyewe ubakuriye, nta mwicanyi mukuru ni njyewe. Nta mafaranga yanjye, ntabwo ndi gushaka kuburana nawe, nta n'amagambo menshi mfite yo Ntukajye kuvugana uzana nawe. utwana mugakina. Mugakina. Umenye ko ari twe ba master. Uzanyishyura cyangwa ntabwo uzanyishyura? Yandi Si ubwo uri kwishyura mba guseka iki? narakwishyuye mbere. Ntayo uzampa, bivuge mu Kinyarwanda cyiza gisesuye. Ntayo nzaguha. Ushobora rero kuba utekereza ko ari wowe mwicanyi wa mbere, ariko ukaba uri kwibeshya, kuko reka nkubwire, hari isake, inyuma y'isake haba dendo, nyuma ya dendo hakaba inkuba. Kandi iyo Njye nawe inkuba ni njyewe. tuzareba. Windarika aho. Inkuba ni Twese nyine, inkuba ni wowe udatuma duserera. Uri guseka kubera ko wandiriye ayanjye, sibyo? Ariko njye ndababaye. Mba naragiranye deal n'abantu b'ubufu nk'uku koko, ariko nzakwice njye kukwireka. Wanyishe none hasi. Nzakwice nkwireka. Ngaho nyica, ahubwo tuzareba uzatanga undi. Sinjye bikubwiye, tuzareba. Ndumva ngize icyaka kabisa.